Inkuru zikomeye twongeye kwinjiramo neza ku butaka bwa Congo zikomeje gutegisa ibitangazamakuru bikomeye dore ko butaka bwa Goma akomeje kumvika ari imyigaragambyo ikomeye cyane yatewe n'icwa ry'umunyeshuri wiciwe munigi arashwe n'umuhazarindo kugeza ubu M23 ikongera kwemeza neza ko umurwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru ukomeje guhinduka indiri y'inkozi z'ibibi zaturutse mu barwanyi b'abazarindo ndetse na FDLR kugeza kuri aka kanya bakomeje kwimika ubukorwa by'ubugizi bwa nabi ibi n'urwandiko ko M23 ishobora kwinjira muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru byongeye gutitiza ubutegetsi bwa Kinshasa n'abakomeje kurinda uyu mujyi mu buryo bukomeye ibyo nabyo turi buze kubigarukaho ariko nanone hari ikibyihishe inyuma ndetse n'ubutumwa bukomeye bwahawe Kinshasa mu buryo bukomeye none kandi ku rundi ruhande Kinshasa Perezida Félix Antoine Tshisekedi ubwe yongeye kuvuga ku bwicanyi karundura bukomeje kumvikana muri uyu murwa mukuru ariko nanone yibanda ku bwicanyi bwabereye muri gereza ya Makara yongera kwemeza amagambo akomeye kugeza ubu yatunguye imiryango mpuzamahanga muri rusange yari mugeze rubi ndetse ishaka no kumwototera mu buryo bukomeye kuko utumvikana ku bapfiriyemo ndetse n'abakomeje kuhagwa kugeza ubu kuri aka kanyigereza yamubanye ikibazo gikomeye muri make ni nka kasongo yihwa ntacyo akivuga atabajijwe ibibazo kuri iyi gereza ese biri burangire gute ibyo nabyo turi buze kubivugaho neza gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye nanone kandi turagaruka bita kiku aho ni muri teritwari ya Rubero muri operasiyo zikomeye za gisirikare z'akataraboneka zongeye kumvikana ku ruhande rw'intare za Sarambye kugeza kano kanya zirigamba kongera guhitana umukoroneri mu ngabo kugeza ubu za FARDC nyuma y'ibitero bikaze kandi bikakaye kugeza ubu bongeye kugaba bya kinyeshamba mwese muzi ibiti bitera ushuma ese izi ntare za Sarambye zongeye kuba zarya amavubi bimeze gute amakuru akomeye cyane kuri iyi ngingo turaje tuyakubwire neza tunakubwira akantu ku kandi kubikomeje kumvikana neza ku kigo cy'imirwano nanone kandi ku rundi ruhande aho bita kibabi katoyi aho naho harumvikanye yindi mirwano karundura kugeza ubu ni imiripuka ikomeye cyane kugeza ku ruhande rwa FARDC aho bivugwa neza ko ari yo yagabye ibitero simusiga ku basirikare ba M23 irashaka kubarimburira muri utu duce ariko nanone sinzi niba yabishobora kuko byamaze kunanirana ariko dufite update kugeza ubu y'ibikomeje kumvikana byose turaje tubivugaho neza gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye twamaze kugutegurira nanone kandi ku rundi ruhande turinjira mu butegetsi kugeza ubu bwo Burundi bukomeje kwakira inama zikomeye z'imitwe z'iterabwoba zirimo FDLR umutwe wa FRN n'imitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda kugeza ubu yibumbiye hamwe neza neza ngo muri iki gihugu cy'u Burundi bashaka guhuza mu buryo bukomeye ngo iyi mitwe ifite misiyo zikomeye kugeza ubu igihugu cy'u Burundi kiri gutegura ese izo misiyo zaba ari izihe ibyo nabyo turi bivugaho neza gatanu kuri gatanu ariko mu byumve neza ko ari ikintu gishobora kubyara ubushotoranyi bukomeye ku Rwanda by'umwihariko kugeza mu bikorwa bya gisirikare nabyo turi buze kubigarukaho neza nanone kandi turarebera hamwe ibikomeje kumvikana isake aho ni milimetero bike cyane kugira ngo ukandagire ku butaka bwa Goma hahandi mwese muze akunda kubera isibaniro bikubiyemo nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi neza neza tujye kwibandaho ku butaka bwa Congo ikaze mwese nanone inshuti zacu z'akadasohoka muherereye hose twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe ni kuri buto mutuko mukore no kunzogera maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye ni inkuru zikomeye duhereye Goma umurwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru neza neza ari kumvika n'imyigaragambyo karundura iri kuzizwa igisirikare cya FARDC cyamaze kwimika ibikorwa by'ubukozi bw'ibibi ariko nanone igihakazi abasirikare bahoze mu nyeshamba kugeza kano kanya zirimo FDLR nanone kandi ababa muri wazarindo aba bose bakaba bakomeje kubica bigacika bitewe n'ubwicanyi kugeza ubu bukomeje kubaranga by'umwihariko bwabaye ku munsi w'ejo ku tariki ya 11 bwo bukaba bwabaye akasamutwe ubwo barasaga umunyeshuri utaruzi biri kujya mbere muri ibikorwa byose bikomeje kumvikana kuri ubu butaka M23 ikabyamaganira kure ikerekana neza ko ubu bwicanyi noneho bwabaye indengakamere mu buryo bukomeye ko bwageze noneho no ku bana batoya ibi kandi M23 ikabishimangira ivuga neza ko ifite gahunda ikomeye cyane na misiyo yo kuza kubahagarika bwangu nk'ubutumwa bukomeye bwihutirwa cyane ku butegetsi bwa Kinshasa ko operasiyoni ibikorwa bya gisirikare by'intare za Sarambwe bishobora gusubukurwa mu buryo bukomeye ibyabaye rero muri iri joro rishira kuri uyu wa 12 ni ibintu bikomeye cyane kuko amasasu yari yumvikana hafi mu bice byose uhereye aho bita Munigi hafi na teritwari neza neza ya Nyiragongo amasasu yavuzaga ubuhuha ndetse harimo n'imbunda zikomeye benshi bakagira ngo n'imyigaragambyo yakomeje gukaza umurego mu buryo bukomeye murabizi neza imihanda yose bari bamaze kuyuzuzamo amabuye abaturage kubera uburakari bwinshi bafite ariko nanone saho honyine humvikanye amasasu no mu murwa mukuru bya Ruko mbese muri make abaturage kurara bahagaze byabaye neza nk'idini kugeza ubu basengamo rya buri munsi ntiharamenyekana niba hari indi mirambo iri bubyuka yatoraguwe ariko nanone ibikomeje kubera muri uyu mujyi bikangaga buri wese ku buryo abayizeye neza ko
ko kuramuka ari ukurama neza neza bikaba byarabaye akasa mutwe mu buryo bukomeye. Ariko nanone amakuru akomeje kumvikana ku kibuga cy'indege, naho kugeza kuri aka kanya humvikanye indege nini cyane za byose zihagwa mu gitondo cya kare kare zikoreye ibikoresho simusiga. Ibi ngo biza niwe Sadeke ngije mu bikorwa bya gisirikare bikomeye. Nanone nyuma yuko ngo ibisigaye byinshi yari yarakoresheje iki gihe byari byagaragaje neza ko nta bushobozi bufite bwo kugaba ibitero kuri M23. Murabizi neza ko ari muri operasiyo ya Springbok yo kuvana M23 mu nkengero za Goma aho yagose hose. Ibikoresho ngo bikaba bigiye kwifashishwa muri izo misiyo karundura kugeza ubu, nayo ni amakuru masha kugeza kano kanya ari kumvikana muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma. Ariko nanone usibye byo hariyo n'inama z'urutaca ziri gukomeza kumvikana Mbokani ndetse n'abandi bakuri imitwe irimo SSPRS. Ahangaha rwose ngo bari mu nama zikomeye cyane biga ku bikorwa bikomeye cyane bagomba gukora kugira ngo birukane M23 muri iyi Goma. Ariko nanone ni inama zihutirwa cyane ngo zatumiyemo abo basirikare kugira ngo barebere hamwe iby'ibikorwa kugeza ubu byatuma M23 ngo igabanye umurego ndetse na karindi mu bikorwa na operasiyo zikomeye cyane ikomeje kumvikanamo muri Kivu y'Amajyaruguru. Andi makuru akomeye cyane ava i Goma ari meza neza ko amakamyo menshi cyane yabyutse acicikana ariko nanone yerekeza mu bice bitandukanye. Abenshi barahamya neza ko ashobora kuba atwaye ibikoresho bya gisirikare mu gihe FARDC ishaka gutanguranwa ngo n'ibihe bikomeye kugeza ubu M23 irimo ngo icagaguremo ibice maze ikubite ivumbi ritumuke muri ibikorwa byose bya gisirikare bari kumvikanamo ngo guhangana gukomeye muri burasirazuba bwa Congo muri aka kanya. Dukomereje sake mu bikorwa bikomeye nabyo bya gisirikare bikomeje kuhumvikana FARDC nyuma yuko ku munsi w'ejo yashimyeho ibintu bikanga mu buryo bukomeye isake, bikavugwa neza ko ari n'ibifaru bishobora kuba byatwitswe mu buryo bw'ibanga rikomeye ariko bikagirwa ibanga ndetse ngo ntibyongere kunugwanugwaho. Mikoye M23 ikomeje kubatungura dore ko n'ahantu ngo hongere deployment n'umutekano ukakaye cyane. Barareba na ingwe ku buryo muri iki gitondo bisa nk'aho ibintu biri buze kuba bibi cyane, bari buze gusekurana humvikanye amasasu make cyane ahita acurira M23 ngira asa nkaho itegereje kwengera kugabwa ibitero ngo bisa nkaho FARDC yakomangaga mu shambangire bikivumbukamo. Ariko M23 ntiragira ikikora na kimwe, gusa mu byumvereza ko ntahashobora kumvikana urugamba mu masaha ari imbere kuko dukomeje gukurikirana update z'ibikomeje kuhumvikana. Nanone kandi tugeraho bitaki kubo neza neza muri teritwari ya Rubero, aho ngaho rwose murahaze neza ko naho hari kututumba intambara karundura kugeza ubishobora kumvikana neza neza nk'ikomeye cyane. M23 yarayikoze operasiyo ikomeye cyane yaguyemo abasirikare barimo na koloneli ukomeye cyane mu ngabo za FARDC wari urikuriye n'abandi basirikare bagera byibura kuri 7 bari muri pickup imwe gusa, maze ubundi bakagabwe ibitero simusigara abasirikare b'intare za Sarambwe bose bakasiga gatwe mu buryo bwihutirwa. Ni inkuru yageze mu leta majoro nkibabaje cyane kugeza kuri aka kanya. M23 imaze iminsi yumvikana mu gace kitwa Kikuvu, n'ahangaha tubabwiye kugeza ubuhitwa Kikubo atuduce tumaze iminsi kugeza ubu dusa nk'utwazengurutswe n'abasirikare b'intare za Sarambwe. Muri iyi minsi twari dushaka kwigarurwa n'abasirikare ba FARDC ngo nubwo ibintu byakomeje guhindura isura imirwano igakomeza kugenda isa nk'aho isunika FARDC kayigize inyuma. Ariko nanone ibi bikorwa byose ngo ntibyigeze bihagarara kuko na gahunda n'ibikorwa kugeza ubu byo kwinjira mu mujyi wa Butembo gusa nk'aho ngo byakwamye ari ukubera ingabo za Uganda kugeza ubu zamaze guhabwa uyu mujyi, kubera ko ingabo za Uganda kugeza kuri aka kanya ntabwo ziyumvisha ko ngo M23 yazigabaho ibitero. Gusa ibikorwa nabyo byakomeje kuba ikindi kibazo n'ihurizo rikomeye kuri abo barwanyi bari bafite intumbero yo kwigarura Rubero yose muri iyi minsi. Nyuma y'uko duce twose tuyicikije bakomeje kugenda batugabaho ibitero bashaka kutwigarura mu buryo bukomeye, FARDC kumvikana muri izo operasiyo ifite ibikoresho n'abasirikare benshi mu bikorwa byose bya gisirikare irimo hano ntabwo byayibajije kudatsindwa no gukorerwa amabi menshi akomeye cyane. Na M23 yamaze kubakorera amabara, kubasubiza inyuma batse intwaro, abasirikare bamwe bagashimutwa n'ibindi byinshi byumvikanye kugeza kuri aka kanya, binateye ubwoba cyane ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC mu nsinzwi zikomeye cyane kugeza ubu yakomeje kumvikanamo. Nanone kandi twinjiraho bita Kibabi Katoyi ndetse mu Rwanda ikaze cyane ibyutse yumvikana mu masasu karundura kugeza ubu yurudaca M23 yaba yagabwiye bitero simusiga kuko FARDC bizwi neza ko ariho hano ifite intwaro zikomeye mu birindiro bigari. Nanone cyane ifite ku musozi nanone kandi
kandi biri strategique ku buryo ishobora kubyifashisha ikora ibitero byose ishaka muri bikorwa byose bya gisirikare. Amakuru dufite atari ivumbi kugeza kuri aka kanya aremeza ko abasirikare b'intare za Sarambwe nubwo baba baryamye amajanja ariko nanone batapfa kwivana imbere y'ibitero kugeza ubu FARD sikomeje kugenda bategura risa ku yindi n'umunota ku wundi byiteguye ngo kubarimburira icyarimwe ngo kuko ngo nabyo kugeza ubu bifite intego nini usaye 23 nubwo kwirwanaho ibintu biracyakomeye mu buryo bukomeye kuko utahamya neza ko ibikorwa byose biri kubitsinda mu buryo bwari busanzwe mu gihe ibikorwa byose bya gisirikare bya FARD byashyizwemo imbaraga n'ingufu zo ku rwego rwo hejuru kwatakira rimwe ndetse no kugenda bavumbura amayeri amwe n'amwe E23 ikoresha muri iyi minsi akaba ibyo byaguye imirwano myinshi ikomeje kumvikana tugarutse nk'aho bitaka katoyi ahangaha rwose ho biragoye cyane ko 23 ngo yapfa kwataka dore ko ngo ahantu bari kurasira ibisaso nubwo bimwe biri kugwa ku baturage bikabagira ingaruka zikomeye ariko 23 ngo nta buryo bwinshi bwo kwirwanaho buhari kuko ngo hari umugezi wa ruhurura kugeza uburi hakurya hejuru gato cyane zo mbona za FARD za artillery ziri naho rwose ngo zigomba kugira umumaro ukomeye cyane mu gusharinga kuri 23 ko byagenda kose ikomeje kumvikana muri operation kugeza ubu nk'iyamaze kugotwa ariko nanone ngo nayo kwirwanaho kwa ikora cyakomeje gusa FARD ibitero irimo rwose birakomeye cyane kugeza ku rwego rwa nyuma rw'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu byategurwa n'inyeshamba cyangwa se ngo zigategurwa n'abasirikare bari bo bose badafite ibikoresho bihambaye kugeza ubu nk'ibya leta nk'uko bikomeje gutangazwa nanone kandi ku rundi ruhande twinjire neza mu butegetsi bwa Kinshasa ahakomeje kumvikana inkuru kugeza ubu y'incamugongo kuri Perezida Félix Antoine Tshisekedi kugeza ubu wamaze neza nza kongera kwatakwa n'ibitangazamakuru ndetse na benshi bamushinja ko ubu tuvugana ngo ari nyuma y'ibikorwa bikomeye bibi cyane bikomeje kumvikana muri gereza ya Makara utazi neza ngo kugeza uburyo ki nicyo yakora nyuma y'uko ngarunzemo abantu mu rundo ariko nanone akanashinja ko hari abashaka guhungabanya umutekano w'igihugu cye ariko bakabyihisha inyuma maze ubundi bakajya guteza ubwicanyi gusa imiryango mpuzamahanga ntiyumvikana nawe kugeza ubu mu bikorwa kugeza ubu yishoyemo ngo byo gukomeza kwica abantu mu buryo bukomeye ngo abicishije iyicarubozo n'inzara ndetse no kujya kubarunda muri gereza nyuma y'uko gereza igenewe kwakira abantu 5 ifite abantu barenga 15,000 dore ko abantu bamaze gupfa kugeza ubu bivugwa neza ko barenga 300 ariko ubutegetsi bukemeza ko ari 150 gusa ibyo byose nabyo byabaye ikibazo gikomeye ku miryango mpuzamahanga isigaye ihora imubaza ibibazo ku bwicanyi kugeza ubu nawe ubwo akagira akavivamo akavuga ko hari abashaka kutumvikana nawe ku bijyanye n'umutekano no guhungabanya umutekano bakifashisha gereza kugira ngo ihinduke indere neza neza y'ibibazo karundura kugeza ubutegetsi bwe bwahura nabyo ngari karashaka kubyikuramo mu buryo bukomeye si ibyo gusa tugene no mu butegetsi bw'u Burundi bukomeje gushinjwa kwakira inama z'irudaca z'imitwe y'iterabwo birimo FRN imitwe kugeza birimo FDLR zose zigakorera inama ziganira na Perezida General Neva kugira ngo barebere hamwe ng'iby'ibikorwa bya gisirikare ama operation ngo nibyo bashobora gukorana kugira ngo babaze ubutegetsi bw'u Rwanda by'umwihariko bahereye ku butaka bwa Kongo bagakomereza n'ahandi hose mu bikorwa bitandukanye kugeza ubu byose ngo bya gisirikare ariko nanone bigamije inabi ku baturage ibyo byose nabyo byongeye kuba kasamutwe n'ubushotoranyi bukomeye nyuma y'uko byari bimaze iminsi bitangazwa ko umubano w'ibihugu byombi utangiye kunagurwa ushobora kuzama gatotsi vana bwangu kuko ibintu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande raporo nshya iva mu bikorwa bya gisirikare uyu munsi mu makuru atandukanye kugeza ubu tugeraho arerekana neza ko 23 yamaze gukubitana n'uruva gusenya mu bikorwa bya byose bya gisirikare by'ibitero yagabweho abasirikare bayo bahuye n'uruva gusenya nyuma y'uko bishwe ivumbi rigatumuka amakuru akomeye cyane noneho turayafite ibi bintu byahinduye isura muri make ngo bazahinduye imirisho ngo ayo magara ateruwe hejuru buri wese asamayo 23 muri rucuru muri bashari aho hantu rwose ni ivumbi ryatumutse nyuma bisasu byinshi bya byahitanye abatari bake imirambo yagaragaye ese yishwe gute ni bande bamaze gupfa ku ruhande rwa 23 turaje tubikubwire neza 5/5 igoma ishano ryaguye mu buryo bukomeye nyuma y'uko umuhazarendo arashe umunyeshuri bivuga neza ko yiga hafi na goma uyu munyeshuri warashwe n'abawazarendo yateje impagarara zikomeye mu buryo bukaze cyane ku buryo leta Kinshasa ngo igomba kwishyura ibi bintu 23 yanugwanuze ibyo ngo kwinjira ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru igomega kuru operasiyo
ibibazo zikomeye zo guhorera uyu munyeshuri ndetse na Ruganuka ngo kuba yinjira muri uyu murwa mukuru igakemura ibibazo byinshi bikomeje kumvikana. Ariko FARDC irayibutsa ko ngo iryamye amajanja mu buryo bukomeye, buryo ibikorwa bya gisirikare ngo bitari by'agafuka imvugo rimwe hano hantu ngo nibyo bigomba kumvikana. Ariko ibyo kwibesha ko yaza kuri uyu murwa mukuru ngo ibintu bikarangirira aho ngo ibyo byibagirwe. Ese amagambo yavuzwe na bande kubera iki guhangana kwashizwe ku rwego rwo hejuru? Ndakubwira amakuru agezweho neza kugeza ubakomeje kuvugwa. Nanone kandi sindi bugarukira aho ndakwinjiza neza mureta majoro y'igisirikare cya FARDC ubwire iby'amakuru agezweho kugeza ubakomeje kumvikana. None hababaje cyane mu buryo bukomeye kugeza ubu FARDC yaba yamaze kwitera urushinge noneho ngo rugomba kuvura M23 ngibyo yigize ku butaka bwa Congo maze bikarangira mu buryo bukomeye ngo cyane cyane Masisi umutushaririye cyane uri kuvugutirwa izi ngabo z'inyeshyamba kugeza ubu zimaze iminsi zarihagazeho mu buryo bukomeye. Umeze ute? Amakuru akomeye cyane turaje tuyakubwire. Nanone kandi turakugezaho bitanyamirima harumvikana igifaru cy'ikoranabuhanga rihambaye cyane cyazengereje bikomeye cyane M23 bikarangira gihitanye abasirikare kugeza ubu turi buze kukubwira umubare M23 kwagaraho kwa kugasa nkaho kugeza ubu gucogoye. Amakuru akomeye cyane atugeraho kugeza uva ku rugamba hatarimo gukabya cyangwa se kongera guca ku ruhande. Aravuga ko M23 kugeza ubu ibintu byamaze kwiyobera, benshi bati ikeneye amasengesho byanyabyo kuko aho bigeze noneho ntabyo gukina birimo. FARDC irabarimbura burundu ahubwo ndibacunga nabi. Ese byaba byagenze gute? Imirwano iri kumvikana na update ziri guturuka ku kigo cy'imirwano mw'abantu mwe nibikorwa bikomeye cyane. Katuze tugwa amakuru arambuye neza ku mutekano politiki na diplomasi twibanze neza ku butaka bwa Congo. Ikaze mwese nanone cyuti zacu zakadasohoka muherereye hose twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe kuri buto mutuku mukore no kunzogera amazi ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Ni inkuru dutangiriye imbere ku rugamba aho bikomeje kubera hahandi hahindutse ntabire kubera ibisasu byinshi. FARDC yagabye neza neza ku barwanyi ba M23 kuri uyu munsi bagahura n'ibyago bikomeye byo kwirinda kugeza ubu kwamaze kunanirana na byanyabyo nyuma y'uko noneho tekanike isha ku rugamba zapuritswe zitari ziri ku rwego rw'uko M23 yabasha noneho kuzesista mu buryo bukomeye cyane. Duhereye hano muri groupe ma ya Bukombo aho bita muri sheferi ya Bwito muri teritwari ya Rucuru. Ni mu gihe imirwa nikomeje aha hantu yabaye neza neza mu buryo butunguranye cyane kuri M23 kwihagararaho kwabo gusanzwe akaba ariko kuri kwabanje imbere. Ariko nanone bagatangira basunika abarwanyi ba FARDC nabo bahindukirana mu buryo bukomeye kuri target za nyazo zifashishijwemo abacancuro ndetse bikavugwa neza ko zatumye abasirikare ba M23 hagaragaramo inkomere nyinshi n'abapfuye kugeza ubu barirwa byibura muri 40 mu mirwano yabaye ku munsi wa mbere. Kugeza kano kanya M23 nibwo bwa mbere yatakaza abarwanyi benshi mbe na kakagene mu mirwano kugeza ubu yaranzwe no gusinikana ko ku rwego rwo hejuru M23 bigasa nk'iyamanitse abasigaye bakayabangira ingata bwa mbere kuva iyi mirwano yatangira hafi mu myaka ibiri kugeza ubu. Neza neza nibwo FARDC ngo yinyara mu sunzu ikagaragaza ubunararibonye bugeze kuri uru rwego. Ariko benshi ntibashidikanya neza ko kugeza ubu yaramaze kuzana na special forces n'abasirikare bashoboye iby'imirwano karundura kugeza ubikomeje kumvikana muri aka gace. Amakuru mabi kuri M23 yatangiye kumvikana agana saa sita kugeza ubu zishira isaa kumi abarwanyi ba M23 bamaze kunanirwa babuze n'umusada kuko n'abandi bari bamaze kugabwa biterusi musiga mu tundi duce. Ikoranabuhanga ryabo bisa nkaho ngo ryari ryamaze gukurwaho n'abasirikare kugeza ubu bafite ibyuma kugeza ubu bigezweho byaguzwe mu Buhinde. Amakuru tunafite neza ava hano muri groupe ya Bwito yemeza neza ko muri iyi teritwari yose ya Rucuru M23 ngo igiye guhura n'ibyago bikomeye nyuma ko FARDC ngo yadukanye imirwanire mishya na koalisiyo zabo ndetse ngo n'ikoranabuhanga bavanzemo muri imirwano yabo ziteye ubwoba mu buryo bukomeye ku buryo ngo bari kubasha kudetegitinga bakamenya neza aho amakipe ndetse ngo n'abataka ba M23 ngo bagiye kugaba itero ndetse n'abandi aho bahiririye bityo ngo bakabatanga bagatangira kubarasama amaronca n'ibisasu by'amarokete byinshi cyane bityo inkomere zikababana nyinshi bikaba ari bwo buryo kugeza ubu bwamaze kugaragara. Ni imirambo yamaze kugaragazwa n'abasirikare ba FARDC bwa mbere mu gihe kinini tubabwira neza ko M23 ihora ihondagura benshi ariko nayo kugeza ubu bidakorwamo akazi. Kugeza ubu noneho byamaze kugaragazwa nk'ikibazo kuri yo benshi bati ikwiye gusengerwa. Muri ibikorwa byose kugeza ubu byabaye kugeza kuri aka kanya nibwo bwa mbere humvikanye ihangana riri kuri uru rwego ndetse ryagejeje M23 hafi no kumanika amaboko muri ibikorwa byose bya gisirikare. Benshi ntibatinya kuvuga neza ko kugeza ubu ngo kuba yishituwe n'igihugu cya Uganda ngo kikagaragaza neza ko kitagomba kwiha amakuru y'ubutasi azwi cyane kugeza ubu avuye muri FARDC ngo aribyo byagize ingaruka kuri iki gisirikare. Ariko ibyo byo ntibifitiwe gihamya. Gusa imbone zacu ziri ku kibuga cy'imirwano ziravuga neza ko M23
gatatu kugeza ubu ibikorwa byo muri itere twari rwose byamaze kubingora abahize mu buryo bukomeye ku buryo ntawatinya kuvuga neza ko M23 yatsinzwe mu buryo bwose bushoboka buretse kwinyara mu sunzungo nayikongera ikagaruka muri imirwano karundura kugeza ubikomeje kumvikana. Nanone kandi twinjire neza igoma aho ni mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru mu bikorwa bitandukanye n'operations zikomeye ziri kumvikana ubwicanyi bukomeye ibikorwa by'urugomo bihambaye cyane byo biri ku rundi rwego biterwa n'imitwe y'inyeshamba amaze kwinjizwa mu cyo bitawaza rindo ubwicanyi bari gukorera neza neza igoma bwamaje guteza ibibazo bikomeye cyane ku buryo M23 yongeye guhaguruka ngirashaka kujya gutabara abaturage mu buryo bukomeye ariko FARDC ikongera kuyibutsa neza ko hano mu mujyi wa Goma ngo nabo ngo bataryamiye amajanja mu buryo buraho ngo gusa ngo ko nabo biteguye gukora ibikorwa bya gisirikare bizabasubiza inyuma ngo ko nuzibeshakaga bitero kuri ubu butaka ngo azahita apfira nta n'umwe uzagaruka akiri muzima. Iryo ngo ni isezerano rikomeye FARDC yamaze guha ku ruhande rwa M23 bivuzwe na Bwana Njiko Kayiko uvugira igisirikare cya FARDC muri Kivu y'Amajyaruguru mu gihe M23 umuvugizi we mu bya politike Lawrence Kanyuka yatangaje ko ubwicanyi n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi biri kwigaragaza kugeza ubu ku buryo ngo wazarendo zisigaye zigaba ibitero ku banyeshuri byakajije umurego mu buryo bukomeye. Yagize ati imitwe yitwara gisirikare y'ubutegetsi bwa Kinshasa cyane cyane Mai Mai wazarendo ntikiri kunyurwa no kwica abantu neza neza bikoreye mu mujyi ahubwo yamaze kugera no kurenga imbibi maze itangira no kwica abanyeshuri ibasanzaho bari ibi rwose biteje akaga gakomeye. Ibi byavuzwe mu gihe hari umunyeshuri wumvikanye ko yarasiwe aho Munigi agace kegeranye n'umujyi wa Goma gaherereye muri teritwari ya Nyiragongo. Amakuru avuga ko yarashwe biturutse ku muwazarendo warimo gushwana na mugenzi we ariko noneho isasu yari rigahita rifata uyu munyeshuri agahita apfa mu buryo butunguranye cyane ndetse bigateza n'impagarara zikomeye. Abaturage bazi neza iby'ubuhamya baragerageza kubihuza n'ubwindi bwicanyi bukomeye bukorwa n'abawazarendo ariko nanone ngo bamaze kuba ikibazo gikomeye kugeza ubu ku butegetsi nubwo ngo bugerageza kubahiga ngo bate muri yombi ariko bwamaze kunenerwa mu buryo bukomeye. Icyo ni cyuho gikomeye FARDC kugeza kano kanya amaze kugira mu butegetsi ndetse dashobora no gupfa gukuramo mu buryo bworoshye kugeza kuri aka kanya. M23 inuganurwa kuri ingingo ngo yasaga niyeri cy'amarenga ko ishaka kugaba ibitero ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma ariko nanone ikanagaragaza uburyo cyo kugeza ubu igomba guhagarika ubu bwicanyi ngo bwananiwe guhagarikwa n'uwo ari we wese ariko nanone ikabigenzamo biguru ntege ngo ariko ngo ubu ngubu bishobora kuba yaje gusa FARDC nta kurya iminwa cyangwa se kongera guca ku ruhande. Yibukije M23 ko igihe cyose irabigerageza kugeza ubu ngo nayo yiteguye kwirwanaho kandi ubwo ibizaba byose bazabyitege kuko ngo ibikorwa bya gisirikare hari gutsindwa cyangwa se gutsinda ariko guhangana ko ku rwego rwo hejuru ko kwamaze kumvikana kugeza ubu nta n'uwagusubiza inyuma muri ibikorwa byose n'operasiyo za gisirikare zikomeje kumvikana neza neza igoma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Si ibyo gusa twinjire neza muri leta majoro y'igisirikare cya FARDC kugeza ubu nayo yamaze kurya karungu mu buryo bukomeye ngo mu gihe yahinduye sitati ngo ndetse na strategique z'urugamba nari no mpamvu iri kugaragaza insinzi ikomeye cyane muri teritwari ya Rucuru ndetse na Masisi. Amakuru dufite kugeza ubu nuko imirwano yose yabaye uno munsi M23 yasubijwe inyuma ku rwego rwo hejuru haba Masisi ndetse na Rucuru ndetse binavugwa neza ko n'indi yabere muri Nyiragongo isubiza ibitero bya M23 byari bimaze iminsi ngo bisatira igisirikare cya FARDC ndetse na koalisiyo zabo ngo baherereye neza neza muri iyi teritwari. N'ibikorwa kugeza ubu byumvikanye mihangano ryo ku rwego rwo hejuru ariko noneho sitatisha n'imirwanire kugeza ubu bikaba byahindutse M23 ikaba ishobora kwisangamo maze bira mu gihe mu gitondo twabagezaho amagambo makuru tubabwira ko M23 yamaze gukaza defense zabo ubu zishobora kuba ziri gusenwa kubera ikoranabuhanga ryinshi ryamaze kuvangwa muri iyi ntambara. FARDC imaze iminsi yishuye ariko nanone ikaba iri gukoreshwa neza mu buryo bukomeye. Amakuru dufite kandi atariho ivumbi kugeza kuri aka kanya yemeza ko eta majoro atanze itegeko rikomeye ryo gutegura uburyo bwose bw'intambara bushoboka hakoreshejwe uburyo bwose bushoboka. Nanone kandi icyo byasaba cyose ku buryo M23 ngo igomba byibura kumenya ko FARDC ngo atari agafuka imvugo rimwe muri ibikorwa byose bya gisirikare kugeza kano kanya byamaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma. Amakuru nanone ava ku kigo cy'imirwano katangaza neza ko M23 gutsinda kwayo ngo ishigikiwe n'u Rwanda ngo ariko nanone ngo ibyo bikaba bigiye kuvaho igihe cyose ngo yaba ikiri muri ibikorwa bya gisirikare nayo yifashije ubwayo nubwo nanone bikomeje kugaragara ko ari ibikorwa nanone byashyizwemo ubundi bwenge kugeza ubutari busanzwe. Hari abadatinya kuvuga ko M23 kuba iri gutsindwa kugeza kuri uru rwego ariko yamaze kwamburwa ubufasha yahabwaga bujyanye ngo n'ubwaturukaga ku butaka
bw'u Rwanda. Ayo ni amakuru y'ubwina akomeje kuvuga, ndetse ngo n'ubwaturukaga ku butaka bwa Uganda, ndetse ngo iyi mitwe yose ngo yasigaye muri E23 n'abari kwifasha ku Rwanda, ngo akaba ariyo mpamvu rwose ngo ibintu byamaze guhindura isura. Abenshi bari kugaragara bapfuye ndetse barashwe mu buryo kugeza ubu butunguranye muri zambushi nazo z'akataraboneka, zamaze kuba neza neza nk'izo zisanzwe zumvikana kugeza kano kanya. Tugaruka wita Nyamirima, ahumvikanye igifaru karundura kugeza ubu cyari kije abatari bake n'ubundi muri E23 naho cyabateye kibatunguye mu buryo bukomeye. Abagerageje kwataka nta n'umwe wasigaye inyuma, gusa ntituramenya neza ngo bukishe bangana iki, ariko n'ibya bifaru binini cyane bizwiho kuba ari panza kugeza kano kanya byazanye ikoranabuhanga rishya ku kibuga cy'imirwano. E23 mu duce tumwe ngo yakiboneye umoya tuboneye umuti, ariko kubidafite intwaro zihagije biri kugira ingaruka zikomeye cyane, ku buryo hagaragaye ipfusha abasirikare benshi bwa mbere ku kibuga cy'imirwano muri ibikorwa byose na operasiyo za gisirikare zamaze kwigora mu buryo bukomeye muri ibikorwa byose bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru dufite atari hivumbi, E23 yitegure neza neza ngo ibikorwa bikomeye kugeza kano kanya itazigera yikura imbere. Nanone kandi bikaba bigiye kugira ingaruka zikomeye kuri abasirikare babo bose ngo ari imbere ku rugamba, ngo ibyo by'ibyiteguro kandi ngo vuba na bwango nta kabuza ubu ni ibikorwa by'ihangana rya nyaryo. Ni ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo mu nkuru zikomeye. Ni inkuru mbi ku baturage batuye muri Kivu y'Amajyaruguru kugeza ubu, ngo bari biteze neza ko ibikorwa byo guhagarika intambara bishobora kuzabaho hagati y'umutwe E23 n'abarwanyi ba koalisiyo ya leta kugeza ubu bashigikiwe na FARDC, ariko ibi ngibi ngo ni igihuha gikomeye kuko intambara ntishobora guhagarikwa bitewe n'amacenga akomeye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa bumaze kuvanga muri iyi ntambara yahindutse ubucuruzi n'ibikorwa kugeza ubu ndengakamere. Kugeza kuri aka kanya bigiye kuzoreka imbaga muri rusange kuri ubutaka bwa Kongo bikomeje kuba kasa mutwe mu buryo bukomeye. Ni ingingo kugeza ubikakaye cyane turibuze kuvugaho neza, tugusesengura akantu ku kandi ku mpamvu ikomeye cyane ibi biri kuvugwa. None kandi turakubwire impamvu kugeza ubutegetsi bwa Kinshasa budashobotse n'impamvu bugiye guteza ibyago bikomeye batari bake. Kuyihe mpamvu turabikubwira neza gatanu kuri gatanu. Turagaruka nanone muri teritwari ya Nyiragongo, imirambo zikomeje gutoragurwa ni nyinshi cyane, haba iz'abasirikare ndetse n'abasivili bari kwicwa umunota ku wundi. Kugeza ubu ntibiramenyekana neza icyabaye kubera ubwicanyi buhambaye cyane bukomeje kumvikana. Ese iyi mirambo ikwicwa na bande? Amakuru akomeye ava muri aka gace arakomeye cyane. Nyabuna ni muza hano twongere duhure dukomeze turebere hamwe ibikomeje kuvugwa, kuko ku butaka bwa Kongo ibintu biri guhindura isura mu buryo bukomeye. Nanone kandi igisirikare cya E23 intare za Sarambwe ziri gukomeza kurahirira neza ko zitazigera ziva mu duce kugeza ubu bamaze gucakira kuri ubu butaka, by'umwihariko muri teritwari ya Masisi na Nyiragongo na teritwari ya Rubero ndetse naho bita Rucuru. Aho se E23 ngo ihanambye mu buryo bukomeye ntishobora kwahereza leta ngo uko byagenda kose, kabone nubwo imbunda zakomeza kuvuga ngo biteguye kuzirwanaho kugeza ku mwaka wa nyuma. Ese E23 yishingikirije iki, dore ko kugeza kano kanya ibyo urugamba rwo byamaze kuba imbere nge mu duce dutandukanye kugeza ubu turibuze kugarukaho ibyo byose turababwira. Nanone kandi urugamba rwa FARDC rwose rusigaye rutegurirwa muri Kivu y'Amajyepfo, ngo nyuma yo kwigoma ngo bakoraga inama, ariko ngo bigashiduka ngo amakuru yose E23 yamaze kuyamenya. Ingabo nyinshi zarunzwe ahantu hatandukanye muri Kivu y'Epfo zizanwa muri Kivu ya Ruguru ngo gukora ibikorwa bya gisirikare, ngo nibwo buryo bwiza kugeza ubwo gukora deployment, ngo E23 itabonyemo nibanganire na rimwe. Ese E23 yabaye koko yari yamaze kujagajaga Kivu y'Amajyaruguru yose, ku buryo Kivu y'Amajyepfo ngo ariho hantu honyine hasigaye umutekano kuri FARDC, ngo nyuma y'uko ngo ikoze ibishoboka byose igafunga imipaka iyo ariyo yose E23 ngo yacamo kugira ngo ikere muri Kivu y'Amajyepfo. Inkuru zikomeye cyane nk'izi ngizi turaje tuzikubwire, gusa ibintu mubyumve neza ko bikomeje kuba bibi cyane. None kandi isasu rikumvikana irucu ndetse na Masisi ku zone, iyi mirwano yose irikumvikana ahantu nayo turi buyivugeho neza gatanu kuri gatanu. Bikubiye mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi, tugiye kwibandaho neza ku butaka bwa Kongo. Ikaze mwese nanone inshuti zacu z'akadasohoka muherereye hose, twongere duhure dukomeze turebera hamwe byose bikomeje kuvugwa. Mwibuke kubana natwe mukandike subscribe kuri ubu buto mutuku, mukore no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Ni inkuru mbi yakorewe ubugenzuzi n'ubugororangingo ku kinyamakuru The East African, cyongeye kugaragaza neza ibikomeza kubera ku butaka bwa Kongo by'umwihariko muri rusange, ku bakomeje kwibesha ko intambara iri kuri ubu butaka ishobora kurangira mu gihe ibihugu byinshi byamaze gushinga imizi bizi neza ko bizakora ibiraka bigasahura bigakora ibikorwa ibyo aribyo byose bishoboka, ariko intambara igahora kuri ubu butaka. Ariko by'umwihariko ngo byagira ku bategetsi ba Kongo rugasya rutanzitse, kuko iyi ntambara bamaze kuyihindura iy'ubucuruzi n'ibikorwa byabo bwite, ku buryo bati teguye na rimwe gushyira intwaro hasi ngo bareke abaturage bagire byibura ruhomekero na ruke
kuri ubutaka bwa Kongo. Ibi rero bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga neza ko uwibwira wese ko umuturage wo ku butaka bwa Kongo by'umwihariko burasirazuba zigera yura umutekano ibyo rwose ngo ni ukushira agapira hasi, kuko ngo igisirikare cya leta n'ubutegetsi bwa Kinshasa bitewe n'amacenga buhoramo yo guhora bacengacenga banabesha bakora ibikorwa ibyo aribyo byose bagaca inyuma, ntibubahiriza agahenge, ntibakora igikorwa icyo ari cyo cyose kigaragaza neza ko bashaka gushyigikira amahoro. Ibi byatumye neza ku butaka bwa Kongo nta mahoro azigera haba, dore ko n'iyi ntambara kugeza ubu nubwo yahindutse nk'ahari ubucuruzi. Abategetsi ba Kinshasa bo ubwabo bayihinduye yabo ku giti cyabo aho kuyihindurira abaturage kugeza ubu ngo babangamiye bikomeye n'ibikorwa bya gisirikare. Politike nyinshi yamaze kuvangwa muri iyi ntambara ngo yabaye ikibazo gikomeye ku baturage ku buryo bo ngo gutegereza ko intambara izahagarara ngo ari igikorwa cyo kwibesha mu buryo bukomeye. Nk'ubu ngubu mu biganiro bikomeje kujya mbere Rwanda humvikanywe iby'agahenge, ariko leta iri gukomeza guca inyuma ikohereza abasirikare benshi mu bice bitandukanye ndetse igakora ibikorwa by'ubugambanyi ngo byo guhera M23 inyuma bakayikubita batanditse. Ibyo bikorwa byose ngo byo gukomeza gushotora ndetse ngo no gukomeza gushimashima ngo barebe ko M23 yashiguka ni igikorwa kugeza ubu kitazigera na rimwe ngo gishira kuri FARDC ishaka kuzigarura uduce M23 irimo ku butaka bwa Kongo. Ikindi abategetsi ba Kongo ntibumva neza ngo impamvu M23 abasirikare kugeza ubu ngo baturutse ku butaka bw'u Rwanda nk'uko babyita n'ubwo u Rwanda rubyamaganira kure, ngo bashobora kuba bafite ku butaka bwa Kongo uduce dukomeye turimo n'uturimo amabuye y'agaciro kugeza ubu bavuga ko basahura kuri ubu butaka. Nanone kandi ngo ntibumve neza kugeza ubu impamvu abarwanyi bashobora kuba barakubise leta igizwe na koalisiyo y'abasirikare kugeza ubu bagizwe n'ibihugu birenga bitandatu byose biri ku butaka bwa Kongo. Ibyo byose kandi ngo bikaba byarasebye ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bweruye. Nanone kandi ngo ubutegetsi hari benshi bishakira kwirira, dore ko amafaranga asohoka muri leta bivugwa ko agiye mu gisirikare ari menshi cyane, ariko yose akanyuzwa ahantu hatazwi kugeza ubu. Abajenerali ndetse n'abandi bashaka ko iyi ntambara ikomeza, dore ko bamaze kuyibona amakayabo gakomeye bitewe n'agahimbaza musiki birira, abandi basirikare benshi bakicirwa ku mirwano, amafaranga bagenewe yose agakomeza akaza ndetse ngo akibikirwa mu mifuka y'abakomeye. Kugeza ubu iyi ntambara imaze guhinduka ikibazo gikomeye ku butaka bwa Kongo, ku buryo ngo abibwira ko ishobora kuzahagarara ngo bitewe n'impamvu imwe cyangwa runaka cyangwa se ngo ibiganiro n'ibindi byinshi bihora byumvikana ngibyo ntibyashoboka, dore ko niyo mitwe kugeza ubu bivugwa neza ko ari inyeshyamba barwanya nayo itigeze igerageza no kuva kuri ubu butaka n'umunota n'umwe. Hari benshi badatinya kuvuga neza ko ubutaka bwa Kongo bwagenewe intambara mu buryo bukomeye, kuko ngo itazigera ihava n'isogonda n'iri ry'ubusa mu gihe abategetsi ba Kongo batahinduka ndetse n'abazajya muri guverinoma yewe bigahinduka. Ibyo byose ngo biracyari ikibazo cy'ingutu, ahubwo ngo mwitegure urugamba rukomeye. N'intambara irakomeje mu buryo bukomeye cyane, byose byongeye kuba ikibazo gikomeye kugeza ubu cyakomeje kumvikana kuri ubu butaka. Nanone kandi reka tujye ku butaka bwa Kongo muri teritwari ya Nyiragongo mu rometero bike cyane n'ubundi ngo ukandagire ku butaka bwa Goma. Imirambo irenga 60 ibyutse iboneka muri iki gitondo mu bice bitandukanye mu mihanda rwagati munsi y'umuhanda, ni imirambo y'abamotari bishwe, abandi bakaba basirikare ngo bagiye bahirikirwayo mu buryo kugeza ubutegeze busobanuka muri iyi minsi ngo rugamba rucecetse. Ibi byongeye kuba kasa mutwe mu buryo bukomeye cyane ku buryo bari kwibaza niba ari 23.